Itorero rifite igihombo muri iyi minsi kuko abasore bacu batari kubona uko bisanzura ngo bakore akarasisi ku munsi wa jiye. Ngiye kubaganirira amagambo meza aratunezeza twese tukishima kuko ni amagambo aratwungura ibitekerezo kandi ni amagambo anesheje. Nta wanga umuntu umuganirira, nta wakwanga ko inshuti ye baganira. Nimba mbishimiye, ndakeka namwe muranyishimira, maze tubashe kuganira neza. Abasore bacu ku murimo, abasore twese turabakunda, niyo mpamvu mu biganiro byanjye umunsi nagize ngo ngire icyo mbavugaho. Abasore turabakunda, nabo baradukunda, igihugu kirabakunda, isi yose irabakunda. Abasore bacu ku murimo, niyo mpamvu umuja w'Imana yavuze ati umurimo uzasozwa, uzakorwa, uzarangizwa n'abasore. Ati abasore bagomba kuzaba bafite imbaraga, bafite amagara mazima, bafite n'ubwenge bwuzuye. Abasore bacu ku murimo, itorero rifite igihombo muri iyi minsi kuko abasore bacu batari kubona uko bisanzura ngo bakore akarasisi ku munsi wa jiya, bafate inkota mu ntoki, bafate za mukongote, za nkoni zabo ku batazizi, bambarire isibo, bambare inifomu, bakubiteho n'amakamba yabo n'impeta n'imigozi. Murumva abasore bacu bari mu gihombo muri iyi minsi kuko batakidagadura uko bashakaga. Abamifemu bacu nabo ntabwo baheruka gukenyera ngo baberwe mu mwambaro mwiza wa mifemu. Mifemu, mifemu, sinzi ukuntu basubiza ngo dukore umurimo. Urumva ntabwo baheruka kwisanzura. Furari za jiya na za kravate ziriho rogo ya mifemu twabuze aho tubyambarira kandi turabikumbuye cyane. Nukuri furari za jiya mu mugongo, mu bitugu, na kravate ziriho rogo ya mifemu nziza, kravate z'ubururu, twabuze aho tubyambarira kandi turabikumbuye cyane. Kandi mbabwire ko ziriho karogo keza kandi twongo mifemu. Muzitegereze kuri ya kravate, muzabona muri karogo kariho, muzabona utuntu tumeze nk'uduhanga dutatu. Muzabyitegereze, hari igihe wenda tutabyitegereje ariko muzabyitegereze neza. Muzitegereze utuntu tw'uduhanga turi rogo, turi kuri rogo y'iriya karavati. Dukumbuye rero kwambara utwenda twacu twiza twambaraga kandi tukaberwa. Naho nimwitegereza ziriya furari z'abajiya bacu, muzasanga zifitanye isano nziza iryoshye na za furari z'abasore bo ba Illuminati. Bamwe bambarira muri ya mazu yabo iyo bari muri ya mihango, oya n'abisi barabyambara. Si n'abandi, n'abaskuti n'abasaveri bose mubona kubambara ziriya jiya. Isano ni ukubera amadini yacu ategekwa rimwe na rimwe ayoborwa cyangwa se mu buryo naka agirana isano n'idini cyangwa se n'ishyirahamwe ry'aba Illuminati twe tutabizi. Tukambara ibyo tutazi, amarogo tugakubitaho, tugahabwa ubusobanuro butari bwo kandi icy'ukuri cyihishe inyuma y'icyo turebesha amaso. Ibyo byose muzabyitegereze, muzabasha kubibona. Ariko agatego kaba karimo tuba twaguyemo ni ka kandi, kuki twambaye ibimenyetso byerekana ko turi abakristo? Kandi ikimenyetso cyakagombye kwerekana ko turi abakristo ari imico nk'iya Kristo. Kugerekaho imyenda ntabwo byari ngombwa. Kugerekaho utumenyetso twambara mu gatuza, ku mifuko y'amakoti tw'udusaraba, utumenyetso tw'uturogo, ntabwo byari ngombwa. Utumenyetso tw'abamarayika batatu, kuki se ubutumwa bw'abamarayika batatu bugomba guhora iteka ryose buri mu kanwa kacu? Ntabwo tugomba kubwambara ku myenda runaka. Sinarugo igomba guhora ari igitambaro kibaransa ngo nibendera ry'abadivantisti umunsi wa karindwi. Oya, ubutumwa bugomba kuba mu mutima, mu bwenge bwacu, mu kanwa. Aho uvuze ukavuga marayika wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, ukibuka na marayika wundi wo mu byahishwe 18, maze ibyo byose ukabubize. Uko witwara n'ibyo uvuga n'imigambi bikerekana ko uri mu murongo
w'ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ahubwo ntumare gusiribanga icyo wakagombye gukora cyerekana kwitegura kiri mu butumwa bw'abamarayika batatu, ngo nurangiza udupfuke mu maso, uduha za cravate, uduha za furari, uduha n'amabendera. Ngo ni ibendera ry'abadivanti. Ibendera ry'abadivanti ni ukuzamura isabato. Ahubwo ntumare kwiyunga n'abarwanya isabato mu mayeri ngo musinyane amasezerano, twebwe nurangiza uzuduhe ibendera, uba uduhinduye za kananga, ubu duhinduye injishi. Basore tuti zanje mukumbuye jia, turabizi namwe ba mifemu murakumbuye kwambara ya masari ya mikenyero yanyu n'imyitero yo mbega ko mubyambara mukaberwa. Turabizi ariko ni mihangane gato turebaho coronavirusi iganisha ibintu. Ejo cyangwa ejo bundi ubuzima buzakomeza, abantu bazongera bidagadure, mwambare imyenda yanyu, mukora karasisi ka gisirikari uko mushaka. Nubwo umwuka w'abahanuzi avuga ko tugomba gukora akarasisi ka mwuka, dutozwa gukora ibya mwuka, naho nubundi isi tuba twarayihunze twarayivuyemo. Ubu se nk'umuntu wavuye mu basaveri akava mu basukuta akaza mu adventiste, n'uguhungira ubwayi mu kigunda, wahungaga muvuma rwa rusaku za kwekweya kwekweya, nubundi tujye muri jiaje toujours pre jiaje toujours saveri saveri la charité toujours. Ibintu nk'ibyo si ubu vaye, c'est une petite confusion. Ni ibintu tamenye ikintu, ariko ibi inshuro nyinshi n'abayobozi bacu ntibababaza umutego baguyemo. Satana sunika iyo muri gukina dame nangwa igisoro, ntumenye icyo mugenzi wagambiriye. Wowe wishimira ko ugiye kumurasa, ariko wakakurasa inshuro eshatu umurashe rimwe gusa. Nibyo Satani yadukoreye. Twebwe twishimiye kwambara furari, ngo dore furari z'abajiye. Twishimira kwambara cravate, dore ka cravate keza kariho na karugo keza. Ariko twe tuzi umutego tuguyemo. Automatically twe tuguye mu mutego wo kwambara ibintu biranga imyemerere yacu. Ntabwo byari ngombwa. Kuko nubundi igihe kizagira aho ubwo abemerima, ubwo abasenga Imana bayisenga bakayiramya mu kuri no mu mwuka. Atari urusengero rw'i Yerusalemu. Utavuga ngo ndajya mu rusengero rw'i Oya. Atari ukuvuga ngo Yerusalemu niho hari Imana gusa. Oya, igihe kirageze kandi cyarasohoye ubwo abasenga Imana bayisenga mu kuri no mu mwuka. Bivuga ngo urwo rusengero ntacyo ruvuze kuko ruzanasenwa. Niba rumara gusenywa se abasenga Imana hari kizababuza kwisenga. Donc igihe kiraje ubwo abambara abasenga Imana n'abagaragaza Imana batazambara za furari na za cravate. Reka ibi mbivuge muri uyu mutsi. Uyu mutsi wa none mvuga ibi turi muri periode yuko nta kujya gusenga n'ukuguma mu rugo. None se ubu nturasenga Imana ngo nukuri mu rugo kuko utarambara cravate, kuko utarambara bandana mu mugongo, turabitambaro ntabwo birari byo bisenga. Ngo umuntu utambaye imyenda yaje ngo ntagaragare mu bandi bana, ntararirimba ngo kuki ngo baje gusenga batambaye ngo imyenda y'abashefugide. Ngo ntuzagira umurimo n'umwe ukora mu itorero utambaye imyenda y'abashefugide, utaragiye mu bintu byaje, utaragiye mu bintu byake. Fufoye uyu mutsore se ntabwo abana batagiye muri bira bintu byo kwambara n'ibiki n'ibiki, ntabwo bari gusenga. Abantu bakuru se batabibamo, ntabwo bari gusenga. Ubu se bibaye gutya ino guma mu rugo ikamara imyaka itanu nk'uko mbisaba Imana. Nziko itazabima bitewe n'uko abenshi bahababarira. Ariko higeze gutera ubushita bugakubita imyaka itatu, ine, itanu, itandatu, abantu bagapfa bagashira. Ubu se habonetse ngombwa, bikaba ngombwa ngo abantu nibagume insengero. Icyo nsengera suku si ibindi, ndavuga ngo insengero zikamaza zigafu abana b'Imana bakagira umuco wo kumva ko Imana ibi wabo mu rugo, umuco wo kumva ko Imana iba mu nsengero ukabavamo, bakanyurwa ubukristo bukagaruka iwacu mu buzima bwa buri munsi, imihango yose igasenyuka ikavaho, abantu bakavumbura ko ya mihango yose twabwirwa bagapfusha bagahamba, bakamenya ko bitari ngombwa ko impumbi bayijyana mu rusengero. Ubukwe bukaba bakamenya ko bitari ngombwa ko pasitaza kubafata ibiganza ngo abihuze mwembi, bakabana bakabyara bagaheka bakanasazana. Imibatizo aba umuntu akabwira mugenzi ati tugende uke kumbatiza, ngewe nize Imana yanyigishije umwuka wera yamfashe mufatimwe tugende uke kumbatiza. Bakamenya ko ziriya mbaraga zo kwikubira imihango yari amayeri n'amanyanga y'abapasiteri b'amadini, yari amasezerano afite yo kwicyubahiro ngo ninde wayobora ifunguro ryera, ngo ifunguro ryera rigomba kuyoborwa na pasiteri. No, n'umugabo mu rugo ayobora ifunguro ryera. N'icuti imiryango itatu igomba guterana igakora ifunguro ryera muri famiye. Ntabwo
ubwo burenganzira pasteur se niki ha ni gute uvuga ngo pasteur aba pasteur muri association des églises des bandits naho niho mu mwubahira naho mu bukristo ntacyavuze umuntu wese ni umuntu wese uhagaze mu murongo w'ibyamwuka umuntu wese uhagaze mu kuri kw'Imana hakindi wabatiza wakora turabatambye igihe cyose iteka ryose turabatambye twese turabatambye nimuhumure cuti zanjye ejo cyangwa ejo bundi ubuzima buzakomeza abantu bitagadura uko byari bisanzwe mwongere mukuru akarasisi ka gisirikari mwongere mwambare imyenda ya mifemu mwongere mwambare cravate mwongere mwambare furari zajiye ariko ndashaka kubamenyesha ko imihango n'ibirori bipfuye na karasisi katava ku mana nibyiciro byose n'imihango yose bitanditswe mu bitabo by'umwuka buhanuzi bitanditswe muri bibiri ibyo byose igihe kizagira binahagarara biveho bikurweho iki aya namarenga imana yaberetse bizakurwaho biveho imihango akarasisi imyambaro ibimenyetso ibintu bitampa agaciro maso y'Imana iyo mvuzana ibintu bitampa agaciro ni ibintu bitanditswe burya twebwe abadivantiste tuyoborwa nahanditswe ngo ibi ndi kuvuga ngomba kuvuga ijambo mfitiye igihamya mu mwuko w'ubuhanuzi igihe cyose uzi ko kwambara furari ya jia ahubwo ari furari z'aba eliminati zavuye mu idini y'aba eliminati muri ya madini erina white yatubuje ngo ntitukaje mu mashyira hamwe y'amabanga ngo ntitugomba kujya muri societe secrete n'ibimenyetso byabo tugomba kubyirinda byinshi cyane ibimenyetso byabo tugomba kubyirinda birya mubona abajiya bafashe inkota bakazisobekeranya ubukwe bugatambuka munsi pasita agatambuka munsi ubababaza kirya gihamya mu byamwuka gisobanura iki bagikuye ariko ngiye chaka nafata nubaka kanya Jay-Z na Beyonce bari kubyinira mu muriro muri ya mabuji mucana mu nsengero mu muriro zirabuji ni kimenyetso cyavuye mu idini y'aba eliminati gucana ngo biyise ngo nabantu bafite umucyo n'abatwara mucyo n'abantu bagomba kumurikiriza turadukoni twa mukongote textuelema Jay-Z abari kubyinira muri rwa rusengero rwabo rwo bubatse iriya bamwe babyita ikuzimu siko mbivuga babo mu bushake bwabo no mu mbaraga zabo bakoramo imihango ya gipagani turadukoni baba tukubita baradusobekeranya bakabyina baduca munsi ni gute fotokopi twakora ibintu nk'ibyabo ni gute dufata inkota inkota twiyacu nk'abasore b'abadivantiste inkota yacu ni ijambo ry'Imana niyo tuzakebesha icyaha uwuyikubi uwo ukebesheje inkota ijambo ry'Imana urukundo inkota yacu ni burukundo ukunda umunyabyaha umwiyegereze ukunda umuntu uri mu mubabaro umukebesha inkota y'urukundo umukebesha inkota y'ijambo ry'Imana utsinda umutima uwikakazaga uwavugaga nabi umuntu ari umunyamahane umuntu wari intagondwa umuntu wari umurozi umuntu wari umwicanyi umukebeshe inkota y'ijambo ry'Imana kuko ugomba ukagombye kwarabitojwe ntabwo twagombye gutozwa gutwara ntibakagombye kudutoza gutwara inkota kiriya ni ikimenyetso cy'urugamba rw'umubiri mukongote ni ikimenyetso cy'urugamba rw'umubiri itandukaniro ryacu se n'igisirikare cy'isi ryabaririye twebwe itandukaniro nuko igihe cyose ufashwe n'abantu baguhohotera ubaho umusaya wa mbere bagakubita ukabaho wa kabiri nta kurwana ntabwo ugomba kwihorera ngiyi inyigisho iva mu ijuru abasore ntibaba barataye igihe kingana gutya bari gutozwa akarasisi katarakawa abasore bacu b'abadivantiste ntibakagombye gutakaza igihe kingana gutya bari gutozwa akarasisi ka gisirikare batwara ibibando n'inkota nk'ikimenyetso cy'indwanyi z'umubiri ahubwo baba baratojwe kubwiriza urugo kurundi ibi ngibi biri mu bitabo byacu ngiki kina abasore bacu baba barasubiye bakajya kwigishwa ko igihe kizabo kigakomera insengero zigafungwa amaterane ubusa amateraniro amavuna ntimwatangiye namwe ubwanyu ntimubizi ko amavuna yapfuyeho kandi ariyo sisiteme mwacungiragaho yo guhamagara abantu ngo baze babwirwe ubutumwa iteka ryose iyo mukora ibintu bitavuye ku mana nababwiye ngo bizajya ubwo ibintu byose bitava ku mana bihagarare
ubutumwa twahawe twarabwiwe ngo muzagende muzabwirize urugo kurundi muzasange abantu aho bababaye mubabwire mubabwirize ukuri mubabwirize urukundo mubaha urukundo kandi mubabwirize gutanga urukundo ntabwo twigeze tubwirwa kujya gukora karasisi ka gisirikare abasore bacu baba barigishijwe kugenzura ibimenyetso by'ibihe no kwitungira amagara mazima nta gisebo cyaruta kumva ko hariho abadivantiste banga gukaraba intoki no kwambara agapfukamunwa abadivantiste banga gutunga telefone banga gutunga twa dukarite twa tap and go bakavuga ngo ni ikimenyetso cy'inyamaswa iki ni igisebo ku itorero ry'abadivantiste aho haboneka abantu bavuga ngo n'abagotivantiste nabo mu gice bagafata ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi wacu bagasoma ibihamya nabi ngo ntibagomba gukaraba intoki gukaraba intoki ngo ni ngo ngo ikimenyetso cya ya nyamaswa ngo ni ugukaraba intoki ngo azashe ikimenyetso cyacu mu maboko nugu gushira ikimenyetso cy'inyamaswa mu maboko bivuga ngo uzakora imirimo uzajya gushaka inyungu uzaharanira iterambere ryawe ku munsi w'isabato uzakora ku munsi w'isabato ntabwo bisobanura ikimenyetso ko gukaraba amazi usibye naho none se abantu bose twebwe abadivantiste twakagombye kuba twarashize ibi urukarabiro mbere y'uko leta ibidutegeka ku rusenge kuko umuntu uvuye muri toilette azakarabe umuntu uvuye ukiva mu rugo azakarabe kuko izi ntoki zacu ziba zitwaye imyanda myinshi kuki leta ari ibitwibutsa kuko leta ari abakozi b'imana iyo abana b'imana banze gukora iyo abagaragu b'imana banze gukora leta ikoresha abakozi bayo niko bimeze leta ikoresha abakozi bayo leta n'abakozi b'imana reka ni tutazi ko gukora mu nganda n'ahantu buri abantu bose basya ku byuma by'imashini bisya baba basya imyumbati baba basya amabuye y'agaciro baba n'abantu bakora mu maside bagomba kuba bambaye udupfukamunwa n'amazuru kugira ngo imbaraga ziriya myuka n'ivumbi ritumuka ritahita rijya mu bihaha byacu no kwa muganga iyo bagiye kukubaga kugira ngo umwuka ubavamo utaza kwanduza umurwayi bari gutabara barambara none abadivantiste nibo babaye abaswa n'injiji bo kuvuga ngo ntibarambara agapfukamunwa n'amazuru babona icyorezo cyateye nibo bari gufata n'iya mbere bahakana ko icyorezo ngo bafite ibitabo bari gusoma ngo icyorezo ngo bikini bazi neza ko Elena White yanditse ngo hazaduka indwara z'ibyorezo twakagombye kuba twarateguje isi uyu munsi wa none isi yakagombye amavuriro yose yakagombye kuba ari kubwira abadivantiste nimuze mukore mu bitabo muze mudufashe gutanga inama no gutabara kuko ibintu byakomeye mwarabitubwiye none byasohoye agahinda gahari nuko no mu mavuriro yacu nta kimenyetso cyerekana ko twize umwuka w'abantu zigihari nta butabazi n'ubufasha bw'inyongera leta yaza kudukoperaho turakora nk'ibyayo abadivantiste bakagombye kuba aribo bari gusobanurira abatuye isi ngo muhumure iki ni icyorezo ni mwambare isuku umuti n'urukingo bya mbere nuko mutegerana kuko icyorezo cyose cyandurira mu kwegerana ni mukarabe umwanda ni wo mubi ni mupfuka umunwa n'amazu kuko mu mwuka n'ubu ndimo mvuga ndi kubona amacancwa arimo mva mu kanwa none se nimba ugendana mu modoka n'umuntu wambaye urwaye gripe inkorora na gripe yakorora nawe yakwatsamura nawe ukajya kugera iyo ujya wamba warangije kwandura ni gute coronavirus yo biti kubyicura igihumbi nimutekereze ariko abadivantiste nibo ba mbere bari batazi amakuru isi niyo iri kuba amakuru kandi umutsi wa none twe twakagombye kubwira isi yose nimuhaguruke isi yaratewe kandi tukanababwira ko nyuma y'iyi coronavirus ko hazaza ikindi kintu tutazi izina ryacyo cyo kizaza ntazi imbaraga gifite kuko barakubwira ngo ishyano rizakurwa n'irindi shyano akaga kazakurwa n'arandaka ntabwo coronavirus ariyo ya nyuma nkuko SIDA itabaye ya nyuma nkuko Ebola itabaye ya nyuma nkuko SIRAS itabaye ya nyuma nkuko ubushita butabaye ubwa nyuma ibibembe n'ibinyoro bikaba buri gihe cyose kiza gikubita gikura amahano yacyo gitambuke kugeza ku munsi ubwo Kristo azaza nibwo isi izabivuye mu kaga inkota y'umusore w'itorero ry'Imana igomba kuba Bibiliya abasore bacu bagomba kuba basobanukiwe n'impamvu z'umurimo w'Imana ibyo bintu bagomba kuba bisobanukiwe nabyo umusore ntaba basobanukiwe gusa no kugenda ngo mwe ngo tupa mukono lefty night lefty ibyo bifite banyirabyo ibyo mwidi twara umuntu ntange ndabivuga nimba narabisize mu basaveri ntaza nkasanga nibyo ngiye kongera gutamo umwanya
umuceceke umwana wanjye nawe mu mwigisha ibyo bintu kuki umwana wanjye nambwira akigira kwa akajya kwigira mu kujyaza umusaferi nangwa umuskuti akabyina akagira toteme akagira ambiance no kugira ambiance y'igipfube uvuye mu bintu ugiye mu bindi biba yaje kwiga ibya mwuka ibyisa afite ahahurira nabyo arahafite heza hamwigisha kubyina nashaka n'igisirikare ari tayari afite imbaraga azakigemo agikora gikoze areke gukora iki igisirikare cy'amarimanganya kitari n'igisirikare bamuha imbundanya irasa amasaso bareke kumuha inkota yo mu giti n'inkota idashobotse bamuhe ndembo nziza bareke kumuha mukongote y'ibintu by'ibiti yiri warwana nabyo ngo ari kubaza nshaho uri gukora iki ngo ndi gukora mukongote ugiye kurwana he ngo ya ngo ngende umusirikare wa Yesu umusirikare wa Yesu yirwa akora za mukongote ngo ngende umusirikare wa Yesu iyo mukongote ni iki ngo niyo ngo ni yabajije urumva ibyo bisobanuro muba mwamubeshye abasore bacu bagomba kuba basobanukiwe n'impamvu z'umurimo w'Imana abasore bacu ni mubigishe kuvura no kwitungira amagara mazima nabo babyigisha abatuyise kuko no murimo uzakurwa n'abasore niyo mpamvu y'umutsi navuze ngo abasore bacu ku murimo uyu murimo uzakurwa n'abasore ni mubigishe basobanukirwe n'ubuhanuzi basobanukirwe n'umurimo w'ubuvuzi ni kuko bo bazafite imbaraga zo kurira imisozi zo kwambuka inyanja zo kugenda hirya no hino bagende bafite impamba yuko n'ubwabo nibarwara barivura ariko nibagera no mu rugo bagasanga arimo abarwayi babanze babakorera imiti kuko erina bayitaravuze ati hari igihe kizagera ubone ko ibi by'amavuna bitagifite ijambo kubwiriza nakanwa bitagifite icyo byamara mubone ko igisigaye cyatuma ubwoko bw'Imana bukora umurimo ari ubuvuzi ubone ko abantu bagukeneye kubanza gutabara amagara yabo mbere yo kugira n'icyo uvuga ubone ko abantu bagukeneyeho ubufasha mbere yo kugira n'icyo uvuga niyo mpamvu tugomba gutoza abasore bacu guhangana n'ibyorezo guhangana n'indwara gukwitungira amagara no kubyirinda ibyo byose abasore bacu bagomba turabifite byinshi biruta na za universite z'isi kuko ntabwo universite z'isi zanditse ibitabo biruta ibyo abamarayika bandikishije umuja w'Imana twe dufite byinshi dufite uburyo bwo kuvura bworoheje kandi bukavura indwara kuko yaravuze ati dare dernier moment iriora hazaduka indwara z'ibyorezo hazabaho de maladie hazaduka ibi indwara zikomeye kirandro inefficace la medicine moderne bizasuzugura bizatuma imiti yari isanzwe n'ubuganga bwari busanzweho buhinduka zero ntimuze kubibona se ewana ubu twize sida twamenyeranye kubana nayo yahinduye zero inkingo n'imiti byose yabihinduye zero ubu tugomba kwibanira nayo yewe na bya cyorezo cyo muri Kongo gihora cyica abantu buri munsi Ebola nacyo cyarangije kubananira none hakubitwa na coronavirus nayo reka bagerageze yewe nibagerageze bazi badutera inkingo nta kundi twemere bazidutere nibagerageze ariko enawe yaravuze ngo hazaduka indwara z'ibyorezo zizasuzugura zikabereka ko imiti bafite ari zero ngo ariko icyo gihe abana b'Imana bo bazatekereze gatanu bazunganira abarwayi bazatabara bazunganira leta bazunganira amavuriro bakoresheje ibyaremwe kuki si umutsi wa none abantu bavumbiye ko umurwayi agomba kujyanwa ahantu heza hari umwuka mwiza akagaburirwa ibiryo byiza bitari ibinyamavuta by'ibinyama bigaruka kumunigira mu muhogo no mu gihaha oya ibyo nabisi barabivumbuye ubu ni ukuvuga ngo n'umurwayi uriho watatswe n'icyorezo agomba guhabwa imbuto agahabwa imboga ibintu byiza yes nibindi batari bamenya babitubaje twabibabwira amavuta yose bakayahagarika nibikomoka ku nyama bagakoresha amavuta ya olive oil yo agomba gutwika amakolesterol maze umuntu agahumeka neza ibyaremwe turabifite byaba kuki bajvumbe se ko indimu ifite uruhare mu gutunga amagara y'umuntu warangije ikunganira umuntu warengije kwandura icyorezo barabizi nibaze tubibigisha abo twakagombye kuba twarabyigishije uyu mutsi none baba bari kuza kutubwira ngo nimutubwire ngo nimubidusubiriremo abasore bacu bakagombye kumenya ibintu bizaduka mbere yuko iherezo ry'amateka y'isi yacu rigera ibyo bintu birarebana n'umunezero wacu witeka kandi abigisha kimwe n'abanyeshuri bakagombye kubyitaho abigisha kimwe n'abanyeshuri ubunafashe igitabo cyitwa ibyaduka byo mu mitsi y'imeruka nari nsomye kuri page 18 icyo cyari gihamya cya 15
noneho igihamya cya 16 kiratubwira ngo twakagombye kwiga ibimenyetso bikomeye biranga ibihe turimo. Uyu musore w'umutivantiste ntaba ari kananga kadage ivuga ngo ntabwo ari bufate tapandigo ngo tapandigo ukajya ku ishuri ukabwira abandi banyeshuri ngo tapandigo ngo ntimuzayifate. Bati kubera iki ngo twebwe turi abadivantiste twize ko tapandigo ari ikimenyetso cy'inyamaswa ngo ni ya karita batubwiye ngo iruhe umubare wa ya nyamaswa ukaba ube warabeshywe none nawe urabeshywe kubera iki? Kubera ko utige aho kujya kwiga ubuhanuzi aho kujya kwiga umwuka w'ubuhanuzi aho kujya kwiga bibiliya waragiye wiga mu kongote none uri umuswiri kananga utangiye no kubeshya abandi bantu ngo ikimenyetso cy'inyamaswa ngo ni tapandigo. Umusore wacu agomba kuba asobanukiwe kwiga ibimenyetso bikomeye biranga ibihe turimo. Ubundi nawe ariko nk'umusore ndi kukurenganya igihe cyo kwiga bakuzaniraga ngo nakitabo kamigisho y'abasore ha kagasimbura umwuka w'ubuhanuzi. Nimba umudivantiste yemera ko umwuka w'ubuhanuzi uva ku Mana gute bahimba utundi tuntu tw'udutabo two kubatesha umwanya ngo mutiga mutamenye ukuri mukamenya ukuntu bababeshya kuko bazi neza ko buri gitabo cyose cy'umwuga w'ubuhanuzi mwakwiga mukira abana mukakivumbura mwavumburamo amanyanga n'ubucucu n'ubuyobe itorero ryabashizemo rigaceceka ukuri rikabayobora buswa buhumye. Ni ukuvuga ngo umwuka w'ubuhanuzi nge nakubwiye ngo buri kimwe cyose buri jambo rimva mu kanwa ndifitiye igihamya mu mwuka upfa kumpa igihe ukamburuta ishaka ijambo rinire nakwereka ubuhumyi bw'itorero nakwereka ubugome bw'abayobozi b'idini babakorera bakanga kubabwiza ukuri kugira ngo bakunde barengere inyungu zabo imishahara amavuriro amashuri amabanki n'ibindi byinshi n'ibindi byinshi. Ubu ngubu iyo induru zitavuga ku gisozi babantu bitwa ngo nabarukore n'abanyamwuka bari kuzapfa bamenye ko bubatse hotel lodge n'ibindi nk'ibyo byose ntavuga. Ubu n'umutsi ibindi byavumbutse bose bazajya kwa nimbe n'umuromani yubatse hotel abivuga ku mugaragaro atangamo lodge ku mugaragaro ufite amafaranga uragenda kwishyura chambre ukanywa ibyo ushaka ukarya ibyo ushaka ukamaramo igihe ushaka arabyero ariko abandi bo babikora bunyi bunyi mu mayeri bucece bucece kuko umutungo wanyu babonye ubabanye mwishi aho kugira ngo bawubagarure nk'abakene mu buryo babafashe. Ni gute abaturage bamara kugwa miliyari zirenze miliyari aho bagarutse ngo zifashishe abakene babarimo mukajya kuzubakamo hoteli? Twirebere igihamya cya 18 tugomba kubonera mu mateka ugusohora k'ubuhanuzi no kwigira imirimo n'imigambi y'Imana mu bihe bikomeye by'impinduramatwara no gusobanukirwa kujya mbere kw'ibyaduka mu myiteguro y'amahanga yisubiranamo n'isubiranamo riheruka ry'intambara ikomeye. Iyo ntambara se murayise ubumvuze intambara mwagira ngo ni Irani na Iraq na Amerika na Korea n'Uburusi intambara ikomeye ibategereje. Hano intambara ikomeye dutegereje ni intambara ya Dimanche ejo wundi zatangazwa. Twisomere nanone amagambo ari hano kuri page ku igihamya cya 264 twumva icyo bishaka kuvuga. Igihamya cya 264 kiratubwira ngo uko kwibasirwa mu by'iyobokamana bizagenda birushaho kuvutsa ishyanga ryacu ukwishyira ukizana kwaryo abazarengera ukwishyira ukizana k'umutima nama bazibona mu bihe biruhije kugira ngo bagubwe neza bo ubwabo uko babonye agahe bagomba kongera ubushobozi mu bibazo birebana n'indwara ibizitera uko zakwirindwa n'uko zavurwa. Abazagenza batyo bazabona umurimo aho bagiye hose bazahasanga abarwayi benshi bababaye bazaba bakeneye ubufasha atari mu bo duhuje kwizera gusa ahubwo mu buryo bwagutse no mu bataramenya Kristo. Mu gihe cyo turi kuvuga ngo hari akaga kazabaho igihe cyo akaga n'akaduruvayo bizaba byabayeho abasore bacu tugomba kuba twararangije kubasobanurira ibyerekeranye n'ubuvuzi no kwirinda no kwitungira no gutabara kuko aho bazagera hose wafa mu gihugu cyo mu kindi uzasanga abarwayi bababaye ngo no mu bataramenya ubutumwa no mu yandi madini kuko urukundo rwa Kristo ntabwo iby'amadini mwumva ubu bifite akarongo bikarangira
hagasigara amadini abiri gusa ku isi, idini ry'abubaha amategeko y'Imana n'idini ry'abiyemeje kurwanya abubaha amategeko y'Imana. Ni amadini abiri. Ibindi turatunyuguti muhora mwandika ngo adedadadada, ngo association des églises de 8e jour, ngo paroisse yini, bira bizarangira. Hasigara ibintu bibiri. Swat Imana yakubwiye ngo ubaha amategeko yanjye, ubaha inzira zanjye, ubaha ibimenyetso natanze, cyangwa se rwanya ababyubaha. Amadini azaba ari abiri, abarwanya Imana n'abubaha Imana. Bityo rero abana b'Imana bazaba bahamagare kugira urukundo rwo gutabara abubaha Imana n'abasuzugura Imana, kugira ngo na ba bandi babonereho urukundo rw'abana b'Imana. Nta vangura na rimwe rigomba kubaho, niko bimeze. Nta vangura na rimwe rigomba kubaho. Abana bato bazakora umurimo, abana bato bazakora umurimo. Mureke twongere dusome gatoya, nongere mbasomere gatoya kuri 770 igihamya cya 752. Mwumva ayo magambo ababwira igihamya cya 752. Abantu benshi ndetse no mu batarize kuri ubu baramamaza amagambo y'Uwiteka. Abantu benshi ndetse no mu batarize kuri ubu baramamaza amagambo y'Uwiteka. Abana bari gusunikirwa ku mwuka ngo bafate iya mbere, kandi bamamaze ubutumwa bukomoka mu ijuru. Umwuka usukwa ku bantu bose biteguye kwemera kuyoborwa n'amabwiriza ye. Ku bantu bose, nta kurobanura, abiteguye gusa guhagarara bagahangana n'inyamaswa, umwuka arimo gusukirwa, ari kubasukirwa. Kandi mu kwanga ibihimbano by'umuntu, agahato k'amategeko ye n'uburyo bwe bw'ubukobanyi, bazamamaza ukuri bafite imbaraga y'umwuka. Abana bazakora umurimo. Ntabwo ari bino bafata abana ngo mubahindure ngo ni za gasuku. Ntavuga bino ejo mukambeshya nangwa mukanambeshyira ngo abana bura baba bari gukora umurimo. Ibi byaza gasuku ntabwo ari byo. Gutegura amagambo y'umuntu w'umugabo ukayaha umwana akadutwarira umwanya wa satanu ku ruhimbi, ntabwo ari biriya ndi kuvuga. Biriya ni theatre. Hano abana nibigishwe ibya mwuka, babane nabyo, bigishwe kuvura, bigishwe igitabo cya Danieli, bigishwe ibyahishuwe, bigishwe ukwera kose, bigishwe Zaburi, bamenye ukuri, bamenye urukundo, bamenye Imana basengiye ariyo. Noneho igihe cy'akarengane ngo abagabo bazagira ubwoba batinye, babagabo bamwe tubana nabo bazatinya akaga, bazatinya kubabara, bazatinya imiborogo, bazava mu murongo bajye kwifatanya n'abarwanya abana b'Imana. Noneho abana bo umwuka w'Imana, kuko abana ntabwo babagira, umwuka azasunika abana n'abasore. Mwibuke umurimo watangiye gukorwa n'abantu bakuze, ariko ibitabo biratubwira ngo mutoza abasore, kuko umurimo nibo bazawusoza. Abasore babasore bakora umurimo nabo bavemo abakuze, ariko umurimo bwa nyuma barakwiye kuzakorwa n'abana. Ibyo bintu mujye mubikurikiranya neza. Abana nibo bazahamya amaraso yamenetse, ibintu byageze wandabaga. Abana ngo umwuka w'Imana azabasunikira kuvuga no guhamya, guhagarara muri ibi ntiturabikora, ibi Uwiteka ntabwo abyemera. N'abana twongere dusome ku gihamya none hepfo gato 753. Igihe ubwenge mvajuru buzabona ko abagabo batakerekana ukuri mu kwiyoroshya nk'uko Yesu yabikoraga, abana bato bazasunikwa n'umwuka w'Imana kandi bazafata iya mbere ngo babwirize ukuri kw'iki gihe. Nta ukuri abana, umwuka ni uzigisha abana. Ntabwo ari bino bintu umuntu afata ibyo yatinye kuvugira imbere abantu n'ibyo yatekereje ngo yabangombwe ngo fata karo ngo bwoko bw'Imana muraho ngo ngiye kubigisha muri Matayo ngo mbese mwumvishe ngo ntabwo ari theatre. Ntabwo ari theatre. Oya, ntabwo tuzaba turi gutige. Bira ni ibintu satana akora kugira ngo abantu batige, museke, mwishime. Umwana azigishwa ibimuri mu mutwe. Nimwigisha abana banyu gusoma ibitabo by'umwuka w'abahanuzi, mubigishe igitabo cy'uwifuzwa ibihe byose bamenye urukundo rwa Kristo. Ngo nimubigishe se byibuze abakurambere n'abahanuzi bamenye n'amateka mbere yuko mujya mu bindi. Simvuga intambara ikomeye iyo muhemuritse abasore baribo bazayiga, ariko abana bato nimubigishe Kristo, mubigishe ubuvuzi, mureke ko batabifata mu mutwe kandi bakazabikoresha igihe cyabyo cyageze. Mureke dusome
ikiganiro cyacu tunagisoze dusome muri iki gitabo cy'ubutumwa bwatoranyijwe volume ya kabiri. Abantu bose bafite ndi volume ya kabiri kuri page ya 359. Isubi ya kanga, isubi ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, isubi ya kane. Muhagati. Page 359. Igitabo ni ubutumwa bwatoranyijwe volume ya kabiri. Akarongo gato gusa. Kwiga ibyerekeye ubuzima byari bikwiriye kuba mu nyigisho z'ingenzi zihabwa abana bacu. Abasore bacu ku murimo. Niyo magambo nabaganiriyeho. Kwiga ibyerekeye ubuzima byari bikwiriye kuba mu nyigisho z'ingenzi zihabwa abana bacu. Ntabwo ari ukwiga karasisi. Ntabwo ari ukwiga ku nimba ari ugucana imiriro. Ntabwo ari ukwiga gucana buji mu nsengero. Ntabwo ari ukwiga simpisi ubukoryo. Imihango yabaye myinshi myinshi yo gutesha abantu umutwe. Navuze ku myigisho ariko navuze ho gato ndigendera. Turiya dutabo utuntu tw'udutabo ibi batwimye umwanya w'umwuka w'ubuhanuzi ukabona ibaye iminota 10 ngo kugira ngo nta kubaza nta kunganira ngo iminota yagiye ngo gahunda ni gahunda ngo itoro ry'Imana ni gahunda nyine mwaka bimenyesha kuki muri gahunda se z'itoro ry'Imana mwishe umwuka w'ubuhanuzi mukamukuramo mugashyiramo ubukoryo bwanyu ubwo gahunda mwubahirije ni iyihe nimba itoro ry'Imana gahunda ari gahunda ahubwo muri association yanyu mukora ibyo mushatse ariko mvuga ngo itoro ry'Imana ntabwo kuko itoro ry'Imana ryakora ibintu nk'ibyo ngibyo muri association y'abantu baharanira inyungu zabo bakora imibare yabo twongeye tuye kuri page 223 twumva icyo nabo bari butubwire page ya 223 haravuga ngo iki hari hakwiye gutangwa ibiganiro bigaragaza uburyo bwo kubungabunga ubuzima kwirinda indwara ndetse no buryo bwo kuruhuka igihe kiruhuko gikenewe gibyo ibiganiro byari bikenewe bo basore bacu mukumbuye kwambara furari kwambara na za cravate ba mama mukumbuye mifemu ntabwo nayivuzeho byinshi kuko siyo natekereje abasore bacu gusa ibyo bintu byose mubamo n'ubukoryo bw'idini kwa ntabwo ari umugambi w'itorero ry'Imana ko ntanaho byanditse ntabwo itorero ryigeze riteganya ngo Imana nigeze ivuga ngo umudamu utaje yambaye inifomu ya mifemu ngo ntaduhagarareho ngo runaka ngo nyarunaka mu mutorero ikicuko ngo nta myenda ya mifemu agira ngo ntabwo araririmba muri korali y'abamifemu ako ibyo bintu ubuse muri kuririmba muziye korali ubu muri kuririmba muziye korali mwambaye imyenda ya mifemu ha nimba umuntu ari umukene se adashoboye kubona iyo bruise niyo mikenyero ya mifemu kubera iki ibyo ni ibintu bigomba kuvaho abana b'Imana bakaba bamwe buri wese mu bukene bwe urese mu buzima bwe akumva nta pfunwe afite cyane cyane ko ibintu by'ibihimbano buri gihe abantu bahimbye bihorana utuntu tw'utubazo abasore bacu ku murimo nibige ibyamwuka ubutaha bige ibyamwuka batozwe ubuhanuzi batozwe ubuvuzi bave mu karasisi katarakabo Imana ibahe umugisha.